Nshuti yanjye, wari uzi itegeko ry'izahabu, itegeko riruta andi mategeko yose. Ni itegeko rivuga ngo urinda Bibiliya arindwa na Bibiliya. Abafaransa baravuze ngo celui qui protège la Bible est protégé par la Bible. Kiryo itegeko ry'izahabu. Itegeko ry'izahabu ravuga ngo urinda Bibiliya nawe arindwa na Bibiliya. Bishaka kuvuga iki? Nuramuka usomye Bibiliya ukitondera ibyanditswe muri Bibiliya, bizagaruka bikubere ubwenge, bikubere urumuri, bikubere itabaza, bikubere umujyanama, bikubere umurinzi, bikubere ingabo, bikubere umufasha. Nuramuka witaye gusoma Bibiliya, ubwenge bwa Bibiliya buzava muri Bibiliya buve ku mpapuro buze mu mutwe wawe. Kuko nimba Imana yaremeye ko ibintu bikomeye byandikwa ku mpapuro, bizayorohera cyane ko yemera ko byandikwa no ku bwonko bw'ikiremwa yiremeye. Ni ukuvuga ngo rero ubwenge bwose dusanga na Salomo buzava mu mpapuro buze mu mutwe wawe. Ibitangaza byose wumva muri Bibiliya bizava mu mpapuro bize mu mubiri wawe, muri bize mu bugingo bwawe. Niyo mpamvu bavuga ngo urinda Bibiliya nawe arindwa na Bibiliya. Ni ukuvuga ngo nimba ufite Bibiliya ukayifunika, ukayituma Bibiliya yawe, ukayirinda kwandura no kwitoranwa habi ngo icikagurike, si wayirinze. Nsobanuye ibintu mu buryo bworoshye. Na ya Bibiliya warinze gutyo nayo izagaruka ikurinde kwandura ibirwara by'ibyorezo. Nimba wubashye amategeko y'Imana, ya mategeko y'Imana azagaruka kurinde. Mubyumve muri ubwo buryo. Se ni ukuvuga ngo niwita kuvuga ngo narinze Bibiliya kandi muri biharanzwe ngo ntukibe. Bibiliya nimba wayitaye ukaba wayirinze, izagaruka ikurinde inkoni, ikurinde ibibando. Nimba muri biranditswemo ngo ntukagire insika, ntukagire ubugome, ntukagire ibintu bibi, nuvuga ngo Bibiliya izagaruka nayo ikurinde ibyo. Kuko wabisomye ukaba warinze Bibiliya. Kurinda Bibiliya hano narimbishize mu Kinyarwanda cyoroshye cyane, kivuga ngo kuyirinda kugwa, kuyirinda kugwa mu byondo, kuyirinda gushwanyagurika. Nuko seri uri umuntu urinda ibyanditswe muri Bibiliya akabirengera, akabiha agaciro, nabyo bizamuhesha agaciro. Nuha icyubahiro amagambo yanditswe muri Bibiliya, nayo azagaruka guhesha icyubahiro. Nimba uvuga uti njyewe Imana yo muri Bibiliya niyo Mana ya mbere, ya Mana yo muri Bibiliya izagaruka nawe ikugire uwa mbere. Icyubahiro uzaha Imana yo muri Bibiliya ni nacyo cyubahiro nawe iyo Mana izaguha. Nimba Imana uvuga uti muri Bibiliya harimo ubwenge, ugashaka gucukumbura ngo umenye ubwenge buri muri Bibiliya, Bibiliya izagaruka ifate ubwenge bwayo ibuguhe, ikugira umunyabwenge, isi izatangarira. Celui qui protège la Bible est protégé par la Bible. Umuntu urinda Bibiliya, Bibiliya nigaruka ikamurinda. Nimba watwaye Bibiliya mu mugongo wawe uti sinzatandukana nayo, Bibiliya nayo izavuga uti uyu uno muntu sinzamureka ngo dutandukane. Aha. Nimba urinda Bibiliya kuvuga uti mu buzima bwanjye bwose Bibiliya narwara ijya ku musego, ninjya mu rugendo ndi kumwe nayo. Hano ndi gushaka kuvuga uko amagambo ari muri Bibiliya akaba ikintu cy'ubuzima bwawe cyose. Urukundo ruri muri Bibiliya, iby'Imana biri muri Bibiliya, akaba ari byo uvuga uti ndabyemera, nzabiharanira. Nuko ngo nabyo bizagaruka biharanire ukubaho kwawe, icyubahiro cyawe, ubwenge bwawe bumurikirwe, nawe ube umunyembaraga nk'uko washatse ko Bibiliya ikomera. Niryo ngiryo itegeko ry'izahabu. Umva ukuntu batubwira. Itegeko ry'izahabu rigira ngo ukunde abandi nk'uko wikunda. Ibyo ushaka ko abandi babagi abandi bakugirira abe ariko nawe ubagirira, kuko ibyo biba nibyo uzasarura. Itegeko ry'izahabu dutangiye kuryumva neza. Ukunda abandi nk'uko wikunda. Nimba ushaka ko abandi bagukunda, nawe wige kubakunda. Nimba ushaka guhabwa, nawe wige gutanga. Nimba ushaka kubahwa, nawe wige kubaha abandi. Nimba ushaka guteta, nawe wige gutetesha abandi. Nimba ushaka kuruhuka, nawe wige kuvunika. Nimba ushaka kuruhuka, wige kuvunikira abandi. Ushaka gukundwa, yige gukunda abandi. Ushaka guhabwa, yige gutanga aha abandi. Ushaka kubahwa, yige
kubaha abandi. Ushaka guteta yige gutetesha abandi. Ushaka kuruhuka yige kuruhura abandi cyangwa se yige kuvunikira abandi. Niryo tegeko ry'izahabu. Naringize ngo nibeshye ariko niko biri. Nshuti zanjye, none se sibyo? Nimba ushaka gukundwa ukanga abandi, ubwo uzakundwa, ubwo uzakundwa nandi. Ese nimba ushaka guhabwa ukaba udashaka gutanga, uzahabwa nandi? Bitekerezeho. Nimba ushaka kubahwa, abandi ukabatuka, ukabacunaguza, ukabasuzugura, ukabatera imigeri, weho se uzubahwa nandi? Na babandi wahoze utera imigeri? Oya. Nimba ushaka guteta, uzige gutetesha abo mubana, nawe uzateteshwa. Nimba ushaka kuruhuka, uzige kuvunikira abandi, kurushyira abandi, uzige gutwarira abandi imitwaro. Hano ntabwo ushobora guhita ubyumva ngo uzige kuvunikira abandi. Nimba usanze ushaka kuruhuka, nimba uyu munsi wanukira umusore ufite imbaraga, ukaba uhuye n'umukecuru wikoreye umutwaro wa muvunyi, emera wikorera umutwaro wa mukecuru ukuvune, nawe nusaza abandi bazakuruhura. Ubwo se noneho ntimubyumvishe? Naho mbere nabivugaga bikabagora. Ushaka kuruhuka yige kuvunikira abandi, yige kuvunika. Nimba ushaka kuzaruhuka, wige gukoresha amaboko yawe ubu, ugire icyo ugeraho. Kera uzaruhuka neza. Ushaka kuruhuka yige kuvunika. Naho nushaka kudamarara no kuvunisha abandi, ntabwo uzigera ubona. Nimba ushaka kuruhuka uzige kuvunikira abandi. Genda urebe umuntu wikubaka umutere umusada, umufashe kubaka. Nawe ejo azagaruka agufashe kubaka. Ngiryo itegeko ry'isahabu. Ushaka ubwenge ariga. Uyu munsi nababwiye ko ngiye kubaganiriza ku itegeko ry'isahabu. Ushaka ubwenge ariga. Ushaka kwandika arasoma. Barakubwira ngo nimba ushaka kuzandika igitabo, uzasoma ibitabo. Wowe ntabwo uzasoma kimwe. Oya. Ushaka ubwenge arabwiga. Ntabwo avuga ngo ndi umunyabwenge ngo ugende ngo ujye mu ishyamba rya wenyine ngo ndi umunyabwenge. Ubwenge ntibushobora kwaguka utiganye n'abandi, utabanye n'abandi, utize ngo n'abandi bakwigishe. Kandi abantu bakwigisha ni abantu bose, uruhinja, incuke, igitambambuga, umukambwe, ijigija. Abo bose bafite amagambo y'ubwenge bakwigisha. Isi irigisha, inyoni zirigisha, ibiti birigisha, ibicu byo mu kirere birigisha. Ushaka ubwenge ariga. Ntabwo wavuga ngo mpinga ushaka ubwenge utiga. Oya, nimba ushaka ubwenge jya mu ishuri, genda wicare bakwigisha. Ibyo uhura nabyo byose ni mwarimu. Ushaka kwandika arasoma. Nimba ushaka kuzandika ibitabo, uzabanze ufate igihe kirekire. Hari abo njya numva banditse za teatre zitarimo ubwenge. Hari indirimbo z'abahanzi b'iki gihe zitarimo ubwenge. Kubera iki? Abahanzi b'iki gihe aho kugira ngo bafate ibitabo basome, aho kugira ngo barebe ibyo bamwarimu babigishije mu ishuri babiha agaciro, icyo bahaye agaciro ni ukwambara ipantaro bakayishyira munsi y'ikibuno, barangiza bagafata bakajya muri karitsiye iherereye mu bizu bidatuwemo nangwa mu mageto yabo, bagacomeka ibitabi by'imyotsi bakanywa, ubundi bakanywa ubuntu bw'ubuyoga busigaye bugura makeya, ubundi imisatsi bakayihagarika igashokonkoka. Ubwo ngo baba yabahanzi. Ariko koko ni babahanzi batakigira inganzo. Ntabwo nimba ushaka kuririmba kugira ngo ugire inganzo, soma ibitabo. Iga, shakisha ibitekerezo. Kwiga nta nubwo ari mu bitabo gusa. Iga umva indirimbo za Bob Marley, umva indirimbo za Lucky Dube, umva indirimbo za Rugamba, umva indirimbo za Bakamariza, umva indirimbo za bakera, umva imigani y'abakera. Icara wige, ujye ukora analyse, umva indirimbo za Karahanyuze. Uzumve neza, wumve ukuntu baririmbaga urukundo, wumve ukuntu baririmbaga umubyeyi bakamwubaha, wumve ukuntu baririmbaga isi. Nimba utumva byumvore se, ubwo uzaririmba nyamake. Nimba utazi indirimbo za Masabo Juvenal, uzaririmba nyamake. Nta nubwo ujye ugerageza kumva indirimbo za Kabengera Gabri, nimba ari Kabengera nde. Nta nubwo ubwo se, nta nimba utumva indirimbo za Nkuru Nziza, ngo wicare indirimbo irangire uyisubizemo, indirimbo ya Nkuru Nziza irangire uyisubizemo, uyisubizemo inshuro eshanu. Uri kwibwira ngo uzaba umuhanzi, uri guta igihe cyawe. Ushaka kwandika arasoma, ariga. Ushaka ubwenge ariga. Ushaka imbaraga akoresha imbaraga. Nta muntu n'umwe mujye mureba, noneho musigaye mufite amatelefone arimo
ashobora gutuma ureba ibikorerwa ku isi yose. Umuntu wese ushaka kuba umunyembaraga aritoza akoresha imbaraga. Nimba ushaka imbaraga koresha imbaraga, kora imyitozo. Ntabwo ushobora kuba umukinnyi w'umupira wiruka utitoza kwiruka. Ntabwo waba umukinnyi w'umupira ushaka imbaraga udakoresha imbaraga. Ntibibaho. Ushaka kugwiza umutungo ashora undi mutungo. Ibyo byose nabibigisha cyane, kuko utinya gushora utinya ibihombo atinya n'inyungu. Kandi mumenye ko imbuto y'umugisha yera ku giti cy'umuruho, kandi imbuto zera imbuto izera ibanza kubora. Ibyo ntimukabitinye. Imbuto nziza warobanuye iyo uyishyize mu gitaka irabanza ikabora, yamara kubora hakavamo akantu kakantu gato kagashora hepfo kakamanuka kameze nk'umugondoro, kamara gufata mu butaka kagashokaho imizi, ejo ukabona amababi yatoboye igishyimbo kikazamuka. Imbuto izera ishyirwa, ntabwo iborera mu kigega, nta nubwo iborera mu sahani, iborera mu gitaka. Mumenye ko imbuto y'umugisha yera ku giti cy'umuruho. Nimuvunika mukaruha ntimukagire ngo ni ibyago, nuko imbuto y'umugisha yera ku giti cy'umuruho bita kwihangana. Kandi imbuto izera ibanza kubora. Ntimugatinye imibabaro, ntimugatinye gusafaringa, ntimugatinye ibigoye, kuko imbuto izera ibanza kubora. Umuntu uzavamo umugabo abanza kubabara. Iyo niyo nama nabaha. Mu rugo iwanyu, niba ushaka ko mugenzi wawe akubaha, banza umwubahe. Niba ushaka ko mugenzi wawe agukunda, banza umukunde. Mu rugo iwanyu, nimba uri umugabo ukaba ushaka ko mugenzi wawe mubana akubaha, banza umwubahe. Nimba ushaka ko azagukunda, banza umukunde. Mu kwifuza kugirira neza abandi, niho hantu honyine wabonera ibyishimo n'umunezero uruta iyindi. Umunezero usesuye, umunezero urimo amahoro. Urinda Bibiliya arindwa na Bibiliya. Ushaka inama nziza azijye gusoma Bibiliya. Ibyo dushaka ko abandi batugirira aba ari byo natwe tubagirira. Ibyo dushaka ko abandi batugirira aba ari byo natwe tubagirira. Ngira itegeko riruta andi mategeko yose. Ibyo ushaka ko abandi bakugirira aba ari byo nawe ubagirira. Imana ibahe umugisha.